We mbere na ingero zo ni nyinshi. Cyakora reka wenda nibura mvuge nkeya. Urwo ndibandaho cyane rukomeza kunyura mu bwonko nk'ifoto, ni ahantu kuri Basi. Kuri Basi. Mu bice bya Ruhengeri, twari muri operation. Ndibuka ko hari aho twari turuhukiyeho gatoya, ni nka Tanubora, kugira ngo Tanubora reka mvuge ko ni akaruhuko k'umwanya mutoya. Twariho twotsa inyama, twariho turya inyanya mbisi nka turi mu murima. Noneho haduyi araturasa, aturasira ku musozi hejuru. Ubwo rero kubera ko twari muri operation yo gukomeza gukurikira umwanzi, dore ko yari intambara yari ikirimbanije, hari muri hagati ya 95, 96, ntabwo specific, ntabwo nibuka umwaka neza. Ubwo twagombaga guhita tupanura tugakurikira haduyi. Twazamutse umusozi wose rero. Noneho tugeze hejuru, hari hagati y'ishyamba n'umurima w'urutoki, twabuze umuntu turashe. Cyakora twabonye umwana w'umukobwa. Twanyuze ku basiviliyani benshi cyane, ariko batagaragaza imbunda, batagaragaza inifomu. Noneho turangiriza ku nzu ya nyuma iri hejuru ku musozi, tubona umwana w'umukobwa wariho, wari ku irembo. Watubwira abaturage ahantu banyuze? Rwose ntabwo nababonye. Watubwira ahantu banyuze ko baturashe baturutse aha ngaha? Rwose ntabwo nababonye. Okay, genda uce ibishwagabaga by'insina uzane. Ntabwo yarazi icyo tugiye gukora. Umwana arabiciye, araje. Ndabyibuka umusirikare umwe mu yaramuhambiriye ukuboko nk'uko babambye Yesu. Ubwo ni ku biti, ni mu ishyamba ry'inturusi. Umusirikare yafashe Beneti amukata kuva Beneti ni umushyi wa gisirikare. Amukata, ubwo wibuka ko amaboko ahambiriye nk'uko Kirisito yabambwe, amaguru nayo, ukuguru kumwe kuri hariya, ukundi kuri hariya. Umwana mbabaye cyane, afite imyaka muri 16, 17. Noneho amaze kumuhambira yaramukase. Uwo nguwo yari nk'intangiriro y'igikorwa kigiye gukurikiraho. Yamukase kuva muri bino bice by'inda, munsi y'urubavu. Ni ahantu horoshye. Arakata kuva mu rubavu, munsi y'urubavu Akata umwana rumwe. w'umukobwa. Yes, akata kuva munsi y'urubavu rw'iburyo agana mu rw'ibumoso. Umwana ntashye. Noneho nyuma yaho OC yatanze order yo kwica agahumeka kose. Ubwo amabwiriza yo kwica buri muturage wese. Yes. Ubwo ni ukuvuga ngo uko twazamutse twasubiye inyuma. Igihumeka cyose n'inkoko iri aho. Yes. Mbese igihumeka. Ubwo twasubiye inyuma nk'uko twazamutse twapanuwe, urumva sinzi uko nabyita. Gupanura ni kwa kundi nyine abasirikare bagiye ku rugamba. Abaturage hano nibo tubwira kugira ngo babyumve. Hagati y'umusirikare n'undi haba hari intambwe 5, bafashe imbunda high post cyangwa se bazifashe, biteguye kurasana, bareba mu cyerekezo kimwe aho barimo bakeka ko umwanzi yaba ari. Nagira ngo byumvikane neza, komeza. Ubwo ni ukuvuga ngo ako ni agace kazwiho ko ari ak'Abahutu gusa. Ubwo ni ukuvuga ngo kuva kuri uwo musozi bamanutse twica, bamanutse bica. Ubwo reka mvuge nk'aho kubera ko nari umuganga, nari mfite igikapu cy'imiti, ubwo nagendaga ndeba ibiri kuba ndi kumwe na bafandi. Ubwo barishe. Ubwo noneho nkanjye amafoto akomeza kungaruka mu bwonko ni ukuntu nabonaga abasaza, abana bahekanye, baturikiranije wenda mu muryango winjira mu nzu se, ku mugunguzi se, mu rutoki aho ngaho. B'Abahutu. B'Abahutu. Navuga yuko nibura, niba ngereranije, nibura reka mvuge ko umusozi nibura wari utuwe n'ingo wenda reka twagereranya zigera nko muri 50, wenda zirimo abaturage bagera nko muri 200, bose barishwe. Nta gihamya tuvuga ko hari abaturashe. Gusa hari abaturage wenda sinzi aho tuyagiye, ariko mu by'ukuri, nk'uko natangiye mvuga nti None ntabwo se ukwiye kujya kwihishira none se nk'izuba. None se Manson Murenzi, icyo nakubaza, abantu bamaze kwicwa byagenze bite? Operation yo kwica tubwira arangiye kuri uwo musozi wose, ku mabwiriza OC yari yatanze. OC hano, abumva Nyabutatu bumve ko ari umuntu uba ukuriye kampani, tuvuga abasirikare bari hagati ya 90 n'120. Byagenze bite, Murenzi? Nibutse abatwumva ko iyo Umuhutu icyo gihe yakumwica legal document, ikintu legal cyemewe. document. Ubwo rero kubica nk'ibintu byari byemewe birakwiriye. Noneho nyuma yaho operation yarakomeje, kubera ko ntabwo twahise tuza ngo tuvuge ngo birarangiye, umwanzi ntawe, kuko twakomeje kumushakisha, twakomeje gukurikira tujya ku yindi misozi. Imisozi nayo twakurikiyeho ni agace k'Abahutu, kazwi ko ari ak'Abahutu. Ntabwo wibuka ko ariko Kuri Base. Ni kuri Base. Ni agace ka Base. Noneho indi misozi yo ntabwo twageze, imisozi myinshi ntabwo yibuka yose. Ariko noneho icyo nshaka kuvuga, ibice byose byakurikiyeho twakomeje operation, ariko ntabwo ari operation yo gushaka umusirikare. Yo gushaka umusirikare. Kurwanya. Yari yo kwica Abahutu. Ahubwo ni ubwica. Kwica Abahutu, ya gukubura, ya. Wibuke itegeko n'iki gihumeka cyose. Icyakora harimo ibintu bibabaje umuntu atabura kuvuga. Harimo nibura nk'abaturage bashakaga kurengera ubuzima bwabo, nibura batanga sex. Reka ntibuke. Batanga igitsina nk'abagore kugira ngo batange ruswa y'igitsina, baryamane n'abasirikare kugira ngo barebe ko barokora ubuzima bwabo, b'Abahutukazi. Ntabwo rero nabura kuvuga ukuntu nababajwe, kandi n'ubu ntibabajwe n'ukuntu nibura igisirikare kitakurikizaga itegeko rirengera umuturage, ahubwo bakica gusa. Noneho si no kwica bisanzwe, ahubwo urupfu rubabaje. Aha navuga nk'umugore umwe washatse, yavuze ati: "Nibura se nabaha mukandika." Yabivugaga atanga n'ibimenyetso byo gushaka gukuramo imyenda kugira ngo akire. Kugira ngo arebe ko Yari ariko muri icyo gihe, ndamwibuka, yari ariho yariho yihishanyije n'abana be babiri b'abahungu. Umwe yarirutse araraswa, nako kana nako kari kari aho hafi bahita bakarasa uwo. Noneho uwo mumama we washaka gutanga sexe nka ruswa yo kugira ngo arokoke, baramubwiye bati: "Okay, ngaho itunganye." Uko yazamuye imyenda, umusirikare nibuka yatunze imbunda mu umututu w'imbunda hagati mu gitsina, ararasa, birazamuka. Ni inkuru ibabaje, ariko Ibabaje cyane, y'agahinda. Ibyo kandi byose byahabwaga umugisha na Fande. Kagame, ya Perezida Kagame niwe watanga amabwiriza, birumvikana. Ubwo kubica ntabwo cyari ikibazo.